Muraho mwese, wowe ubasha gukurikirana video zanjye, nitwa Mapendo Rose nk'uko bisanzwe. Channel yanjye ni Lahoske, nkaba ngushishikariza ko wakora kuri subscribe, ukakora share, ugakora like, ukakora comment. Byanshimisha cyane. Kashimira abantu mwese munkurikirana, muri abantu beza, nanjye ndabakunda. Mbere na mbere reka tubanze dushime Imana yaturinze, reka duhe ubuzima. Yasingizwe Imana ishobora byose, Imana y'ukuri, wowe Imana iturinda nta kiguzi, kaduhereza ubuzima. Mana uhabwe icyubahiro kuri Imana yanjye. Nyagasani Imana, wowe waremye igiti, urema ibyatsi, ubishyiramo imbaraga z'ibisagirane kugira ngo bizatuvure twe n'imiryango yacu, bizanadutunge. Nihasingizwe iyo Mana ikomeye ifite imbaraga. Amen. Murakoze cyane kudikirana video zanjye. Uyu munsi ndashaka kubahereza umuti mwiza kuri cya giti kimwe Mose yari afite akoresha. Yambutsa Abayisiraheli mu nyanja itukura, yabanye n'Imana kuva mu ntangiriro kugira ngo arokore ubwoko bw'Imana muri Egiputa. Hari inkoni rero Mose yari afite icyo gihe, yayirambitse hasi ihinduka inzoka. Abakonikoni nabo baragerageza, nabo barambika hasi nabo ihinduka inzoka, ariko iya Mose irya izo nzoka z'abakonikoni. Mose yakoze ibintu byinshi, yakubise iyo nkoni ku rutare, urutare ruvamo amazi. Iyo nkoni yari ifite imbaraga, si ukuvuga ngo icyo giti cyaraje gusa kimanuka kiva mu ijuru kimugera mu ntoki. Hoya, icyo giti kiri mu biti mvuga biri ku isi. Uyu munsi rero ndashaka nkubwira icyo giti, nkubwira n'imbaraga gifite. Icyo giti rero nta kindi ni cya giti kiba cyera imbuto cyitwa mukomamanga. Sinzi nimba mukizi, mu Kinyarwanda ntabwo nkizi, ariko nuko nguko cyitwa ishusho yacyo ngiki. Hari utakizi se? Ahubwo nuko utaruzi ko ari cyo giti Mose yari afite icyo gihe Imana ikorana nawe kugira ngo yambutse Abayisiraheli mu nyanja itukura. Iki giti rero gifite imbaraga zikomeye cyane, uwo mwana w'umuntu utabasha gutekereza mu byiyumvisha. Ariko biranyorohera kubibasobanura, kuko namwe iyo musomye Bibiliya icyo giti kirimo. Mose yari afite icyo giti, n'ibitangaza Mose yakoranye n'Imana hamwe n'icyo giti yarambitse mu mazi akubitamo. Imana yaramubwiye ngo kubitamo nimba ari kabiri, iwe renzaho rimwe. Ku nshuro Imana yamubwiye hahita havuka ikibazo, Imana irarakara ati wansuzuguye na wongeyeho ibyawe. Imwe njya mbabwira musiyongeze banduku, musiyongeze, mujye mukurikiza ibyo mvuze. Iyo wongereye ibintu biba bibi. Imana iramubwira ati, Imana iramurakarira ati, Mose ukoze iki? Sindi bugusuzugura, ariko sindi bugukoze isoni, ariko reka ndokore ubwoko bwanjye. Ariko wowe ntabwo uzigera ugera mu gihugu cy'isezerano. Ntabwo Mose yigeze agera mu gihugu cy'isezerano kubera iryo kosa rimwe gusa yakoze imbere y'Imana. Imana rero ubu ngubu isigaye yaradushiriyemo impuhwe z'igisagirane zimwe mvuga. Kera wakoraga ikosa Imana ikahita iguhanira, ariko ubu kubera ko yohereje umwana wayo Yesu Kristu kugira ngo aturokore, impuhwe z'Imana zisigaye zisendera isi, zigasendera n'ikuzimu, n'ab'ikuzimu bakabaho kubw'impuhwe z'Imana. Rero muvandimwe, ibiti mvuga birimo imbaraga z'Imana. Ibyo mvuga hari abatangira ngo wasaba wapfumu. Okay, none se Mose nawe yari umupfumu? Mose yari umupfumu? Mbo reka twigendere. Iriya nkoni rero ya Mose ikora ibintu byinshi cyane mu buzima busanzwe bwa muntu. Ivura indwara nyinshi, ivura, ituma n'umugore baroze kutabyara abyara, ivura indwara zo kwa muganga, ivura n'indwara z'amaroso. Twagiye bakaba barakubwiye ngo ufite indwara yo kuvura amaraso, genda ujye gushaka urabona urubuto rwa mukomamanga. Urubuto rwayo mwimbere haba harimo imbuto, hari ziba zirimo ari umutuku, hari ziba zirimo ari umweru, zose aba ari kimwe. Yo kuvuga ngo ariko ahangaha ko mbona mwimbere arimo umutuku kandi bikuzane confusion, hoya, zose aba ari mukomamanga. Izere nka Mose urakira. Ibyo ngiye kuvuga mu izina rya Yesu, iyo nijyo gushaka runo rubuto rwa mukomamanga, ukuremo izi mbuto zirimo. Mena kimene, nurangiza kumena ukuremo izi mbuto zirimo. Inyuma haba igishishwa, numwe imbere havamo ibishishwa bigabura ibyumba. Ni urubuto rutangaje, rufite uburyo ruremye rutangaje, rutandukanye n'izindi mbuto.
iyo urusatuye usanga n'ibishishwa birimo imbere bigenda bigaburamo ibyumba gutya. Ubwo rero umuti ahantu uri ukuvura iyo coagulation de sang, mena urwo rubuto ukuremo za mbuto zimwe imbere, bya bishishwa by'inyuma n'ibishishwa by'imbere ubifate byose n'ibyo nkeneye, ubishire muri blender ubisye bive mu ji. Iyo ji iri buve mu ibyo bishishwa niyo iri bukuvure uko kuvura kw'amaraso. Wowe baroze kutajya mu mihango, hari abagore benshi bababaye bafite ikibazo bamaze iminsi bampamagara. Ufite ikibazo ntukijya mu mihango, kandi imyaka yawe ntabwo ikwemereye kuba utari kujya mu mihango. Umugore agira intanga zibaze 450. Uko ugiye mu mihango rumwe ruvaho, iyo ugejeje muri za ntanga 450 yo zose zigushizemo uhita ujya muri menopause. Ariko ufite 30, ufite 20 combien, ufite 35, ufite 40 ngo ugiye muri menopause ngo ntabwo ukijya mu mihango. Kubera iki? Hari uburyo abarozi baroga umuntu gustopa regle mensuelle yawe, bakagustopa imihango, ntuhungire kujya mu mihango, ukabaho utabasha kujya mu mihango. Genda ujye gushaka ibiriya bishishwa nkubwiye, urubuto rumene ukuremo za mbuto zirimo bya bishishwa by'inyuma na bya bishishwa bya byumba biba bigabuyemo bya bishishwa birimo, ubifate ubishire mu safuriya, ufate umunyu w'amabuye mvuga utereremo duke mu buryo bizaguhura wishami igisoryo cy'umunyu. Mama sindiyo fatire benkora kwambe nibo pati ya dawa kirayisi nta mafaranga mpaye, si wowe yavuje, si wataganga yaraho utageze no mu baganga mu bapfumu mu bazanyabingi hehe bari gupa dawa. Muti ya Musa ariko aratumikisha ile muti ya Musa. Sinataka kuponesha tu kirayisi. Usiko nazarau ntugasuzugura ibyo ndi kuvuga nshuti yanjye. Abantu bisi bemera babaciye amafaranga y'umurengera nibwo bavuga bati ko kuyuntu harimo umuti kuko baguhenze kabisa pa kuko imudawa pe. Unaibeba na fiere. Lakini mimi niko napana tu dawa kirayisi ubuntu bw'Imana bukabamanukira. Unaza zarau. Ukizarau ubiache. Sindiyo ntago nguforsheje ntawe mpatiriza niwumva utari tayari gukoresha imiti mvuga ubireke. Ubukiranutsi bwawe ntuburuta Mose, nturuta Eliya, nturuta Yesu wakoresheje ubutaka ahumura impumyi, nturuta Yesu wakijije umuntu amujyanye mu mazi arwaye ibibembe, amujyana mu mazi, amazi nayo ni umuti. Ibintu byose bidukikije birimo imbaraga z'Imana. Ubwo rero wowe niwigira danje utibifanye wende kwa muganga. Nabira binini ugotomera ni ibiti nk'ibi ngibi mvuga. Ishishwa urabishira mu safuriya. Ushire mu munyu w'amabuye duki mu buryo biza guhura mu buryo uza kubasha kubinywa. Nabo nkubwi ushiremo byinshi. Civil. Noneho biteke n'urangiza kubiteka ayo mazi abari uzajyunywa. Ako kanya uzahita ufunguka ujye mu mihango. Niba na pana dawa kirayisi. Nubisuzugura kubera ko watanze amafaranga wagiye hehe wagiye hanze uri indege ibiki ukijya mu mihango byarahagaze utazara utudawe vive ngena kuona wowe twakura nakurangisha vamo twagiye ku. Noneho hari n'igihe ujya mu mihango utajya mu mihari igihe utajya mu mihango ariko hakajya haza duke twamafuti tutagaragaza kari n'imihango. Hari abantu bababaye gutyo. Wa undi utajya mu mihango burundu, wa undi ujya mu mihango duke tutari n'imihango tukaza gusa rutwa ko dutugutesha umuntu ariko atari n'imihango bibona, koresha na uwo muti byo bishishwa ushiremo akunyu ujye uteka umwe uzahita ujya muri ta normal. Twagiye wowe nawe ujye mu mihango iri no stop. Hari abantu bajya mu mihango idashira ihora barahari barozwe mu bwo buryo. Genda ujye gushaka kino gishishwa cy'imbuto. Nabivuze uko ukibona uramene ugakoramo iby'imbere, biriya bishishwa by'imbere n'inyuma nibyo nkeneye. Ubifate ubyanike ubisye, nurangiza kubisya ujye ushyira mu gikoma unywe cyangwa mu mazi ashyushye unywe. Wumvikanye? Wowe ufite ikibazo cyo kutwita ukavira ku nda. Gutwita ukavira ku nda. Genda ujye gushaka bya bishishwa yarwara ubuto bimwe by'inyuma n'imbere ubyanike, nimara kwanikwa ujye uteka
unywe mu gitondo nimugoroba, mu gitondo nimugoroba. Icyo kibazo cyo kuvira ku mwana wawe, umwana yavamo haba harimo ingaruka nyinshi zigiye kuzitondora, bizahita bihagarara, umwana tuze mu nda ntiwongere kuvira ku nda. Hari n'igihe bakuroga ukavira ku nda bikagutera ingaruka nyinshi zo kuba wabura umwana. Wowe ufite ikibazo cyo kuryama ukarota bari uri kurya inyama, uri kurishwa inyama mu bitotsi, weho gutekereza ngo uri kurya inyama ngo ni ubuzima bwiza ufite, ngo yuko ugiye kujya mu buzima bwiza. Hari igihe abarozi baza bakakurisha inyama, inzozi zo kurota uri kurya inyama ni mbi. Iyo uri kuryama ukarota uri kurya inyama, abarozi baba baje bakazikugaburira nyine, aba ari inzozi mbi cyane. Mu bisobanuro by'inzozi nabyo nzabibabwira, hari inzozi urota zikaba ziri, akaba ari nk'iyerekwa ikwereka ati ibi bintu ubonye ni ibintu bibi mu buzima bwawe, bwinjiye mu buzima bwawe, utafata ibihe usenge ukazabibona da, cyangwa ukajya ubona ubuzima bwawe buri kwangirika kandi warabibonye nijoro ariko urabisuzugura. Nurota uri kurya inyama, nurota abantu bari kuguhereza inyama uri kurya amafeti biki, faire attention, abarozi bari kukugaburira inyama, ugasanga nimba waryamye ukarota uri kurya inyama wasubira mu buzima busanzwe, ukajya wumva inda yawe ihora yuzuye, ukajya wumva inda yawe irimo ibintu bitari byiza. Umuti, genda ujye gushaka cya gishishwa kiri cya kindi cyo ku rubuto, ukuremo ziriya mbuto, kiriya gishishwa cy'inyuma gifata ugisye, nurangiza kugisya ujye ukoremo umutobe. Nimba uri gukoresha blender, ukoreshe blender havemo umutobe uyungurure nyine, havemo umuto cyangwa ushobora no kubrenda, sinzi ukuntu uri bubigenze, ariko havemo umutobe. Uwo mutobe bari uzajya unywa agakombe k'itasi gatoya kame ka kafe, aba ari kuzajya unywa mu gitondo nimugoroba, mu gitondo nimugoroba, uzahita ukira icyo kibazo cy'abarozi bari kukugaburira amanyama nijoro. Iki giti Mose yakoresheje gifite imbaraga zo kuba cyagarura ibyawe byibwe bikagaruka. Uragifata ukajya ahantu waba waribwe, ugakubita hasi ya nkoni nka kwa kundi Mose yakubise hasi. Kubita hasi n'imbaraga zawe rimwe, nawe nurenza kabiri binakubona sinite. Icyo giti kigasa nk'ikiyasamo kabiri, ukagishanyaguza gutya n'amaboko yawe abiri. Sibyo gusa ko bigusaba ikindi kintu yenda utapfa kubona, ariko iki giti gishobora gifite imbaraga zo kukugarurira ikintu cyawe kibwe kikagaruka, ukavanga n'icyo kintu. Uwo muntu aragahangayika, umva nubwo yaba yateze indege aratega imugarura paka agushatse chini na yulu kamata byako wa kamata byako tumarizare muto ya katereve munamariza. Iki giti wowe ufite, hari umuntu baba baroze ibintu bimugendagendaho bitumina kutambara ako, ukagira ngo nimba ari inyoni, nimba ari ibiki, ukumva hari ibintu bikugenda mu mubiri inyuma n'imbere, ukumva hari ibintu bikugendagendaho bikukambakambaho. Hari abantu barogwa ibyo bintu, ibyo bintu ndi kuvuga ushobora kwivuza, baragukura faranga banazimaliza. Ikikuvura uri kugisiga ku rugo rwawe, genda ujye gushaka umuzi w'iyimukomamanga. Nubona uwo muzi, ufate uwoze ushire mu safuriya, nurangiza kuwushira mu safuriya ugende mu mashopu y'Abarabu, y'Abarabu cyangwa ama expo, ubabaze ngo mumpereze ubani w'umweru, ubani mweupe, bawuguhereze. Hanyuma ufate uwo ubani uwushiremo uwo muzi ubitekane, nurangiza kubitekana ujye woga, bizahita bikuvaho direct. Wowe ufite ibiheri mu maso, hari igihe bakuroga ibintu by'ibiheri ugasanga uraturaguri ku mubiri wose, hari no ku mubiri hano cyangwa hehe cyangwa mu maso bakagushereka mask. Icyo gihe rero wowe genda kuri iki giti cya mukomamanga, kigira ihwa iyo amababaje, ni igiti gitangaje, hari utubabi tuza amababi yaje gutya, amababi ageraho agahunguka akavaho, iyo avuyeho hahita hamera ihwa, iryo hwa rikate urizane, ujye ureba ahandi haje ibiheri ucomekeho gutya. Icyo giheri ucomekeho, hari igiheri cyose ucomeke, ntabwo nkubwiye ngo utobore si kwambiwe ndi utobore kozaho use nk'uwinjizamo gakeya gutya, ntabwo nkubwiye ujye kwibabaza, tobora uruhu gutya ako gahwa kinjiremo gutya mu icyo kinani gutya, sibyo? Nibyo ngutumye cyangwa no ku mubiri gutya. Iyo ibyo bintu bikoze iryamire, nimba ubikoze nimugoroba, mu gitondo ubyuka byose byumye direct,
ndi kukubwira hayiko bituta ngo rungugiye gutegereza ibi bintu ni rapide rapide uko kiriya giti nta mikino ibamo nawe ufata bibiri uso nuko uko Mose yagendaga akorana n'Imana ni tik tak icyo Imana yamubwiraga akora ibi randika hasi inzoka ikayitize ni ukuvuga ngo namenye niko nakwambiye ibi ni tik tak hakuna kucunga matokeo ni gutya tik tak tu wowe baroza amadayimoni unigwa n'amadayimoni buri munsi ni wowe se amadayimoni ni wowe amadayimoni wirirwa wumva amajwi wirirwa unigwa nabyo nshuti yanjye genda ujye gufata runo rubuto rwa mukomamanga urumene numena utereke nko tuvuge nko mu jagi ushire mu amazi ni mugoroba ureke upfundikira ayo mazi araremo niba ucya mu gitondo ayo mazi uyanywe umudayimoni kwa heri na muziki hata kuzoya tena binaisha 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 ahita avuga haros nta gituro mfite kwa heri na wowe ufite ikibazo cy'ibisebe mu nda ukajya kwa muganga bakakubwira ufite ibisebe mu nda genda ufate bya bishishwa by'urubuto navuze nubifata bya bishishwa by'urubuto iby'imbere n'inyuma ubisye ibyanicyo ubisye bibagafu ujyuvanga n'ubuki ubivage n'ubuki ujyurya mu gitondo ni mugoroba mu gitondo ni mugoroba mu minsi 21 ku mbaraga z'Imana ibyo bisebe biruma wowe ufite ikibazo cyo kwangwa mu rugo ntiwumvikana n'uwo mwashakanye ntiwumvikana n'abara ntiwumvikana n'ibiki nshuti yanjye abaturanyi mura mu ntonganya murahangana n'ibiki barakuroga ibiki kira kitu ibibazo gusa mu kazi ninde umenya bibazo ni wowe ninde ushwara n'abantu ni inzira yose unyuramo bakakuroga ikintu cy'icyangiro batubote bana kukatalia ni moya nta muntu n'uwo ubwiye neza nta nubwira nabe ariko bakaba barakuroza ikintu cy'intonganya muri wowe cy'icyangiro nta muntu ugukunda genda ujye gushaka umuzi w'iki giti cya mukomamanga ugisye kivemo agafu nikimara kuvamo agafu ako gafu gashire mu mavuta uzajya wisiga ujye uyisiga nshuti yanjye nshuti uburaho zishire bare ko abana kufata ukazi unasikirizana nabo muzuri ukibambia bite ni byiza munaseka ariko mbere urabya amakuru nini makuru nini amakuru yanjye urayashaka iki kandi nta kibi umutekereza umubwiye amakuru biguturutse ku mutima ariko kubera cyacyangiro bagutayeho abayumvishije nk'aho uri kumuniga nuko biba bimeze mu maisha abantu bangiza abandi ugasanga ufite mitihani maisha yako yote wavuga uvuze nabi umuntu uri gusira kureba ko iki kinyagwa ndacyanga nuko genda ujye gukora gutyo utapendwa mama utapendwa na watu wa ulimwengu abantu bisi baragukunda baguteteshe nshuti yanjye nimba ukunda inshuti yo ziraba nyinshi buraho zishira no mu rugo bose bagukunde abaturanyi utangira kubona umuturanyi no watangiye kubona kuri umuntu shenge iki giti ndi kubabwira kirakora jya muri bibiri ujye kubisoma kikutarame niko nagutiye ko maska nubipinga bireki sibyo wowe uri gutekereza ngo ni bufumu wowe ufite ubukiranutse kuruta Mose wabiretse umahoro y'Imana rero abane namwe murakoze cyane.